umutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya PACIS TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda. None turi tariki ya 28 Kanama. Turahimbaza mutagatifu Agustini, umwepiskopi wa Hiponi n'umuhanga mu nyigisho za Kiliziya. Ni kuri uyu mutagatifu tugiye kugarukaho. Tubahaye ikaze. Mutagatifu Agustini ni umwe mu barimu batangaje Imana yahaye isi. Ni umwe kandi mu batagatifu b'imena ba Kiliziya. Yabaye umumonaki w'ingenzi, aba umwepiskopi w'imena, umwanditsi unyura imitima cyane cyane y'ubwenge buhanitse, umwarimu usobanukiwe mu bwenge no mu mvugo inyuze, kandi ifatiye ku bumenyi butajegajega, umuhanga utarushwa gusobanura ibitabo bitagatifu, umuntu w'Imana w'ukuri n'intumwa y'idacogora. Mutagatifu Agustini hari bake twavuga ko babaye abagabo bashyitse muri byinshi nkawe. Nyamara Imana ijya kumugira ingenzi muri byose, yamukuye habi cyane, yamusaruye mu nzarwe y'isayo y'ingeso zikomeye z'umubiri. Niwe cyane yagaragarijeho kw'inema ze zishobora byose. Mutagatifu Agustini yavukiye Itagasti muri Afrika ya Ruguru ku ya 13 Gushyingo muri 1354. Nyina ni Mutagatifu Monica, wari umukristu kazi mwiza cyane. Nawe se yari Tadasi w'umupagani Kasha. Agustini yabakundaga bombi. Akiri muto abanza no gukurikiza inama nziza nyina yamugiraga. Uko akura yibanda kuzase zari z'imigenzo ya gipagani. Yemera ndetse n'amafuti bamwe bemeraga icyo gihe kw'Imana ari ebyiri, rurema na rurema nkwashi. Amasengesho yo mubyeyi ariko ntagapfa ubusa. Amaherezo Imana yumva ya Monica. Nuko Agustini ageze ku myaka 33, ijambo umusasaridoti w'Imana yari yarabwiye Monica ati, umwana uririrwa atya ntago wamuheba. Imana igaragaza ukuri kwayo ituma Agustini ahura na Mutagatifu Ambrosi, amutera kwisubiraho no gutekereza. Bamenyaniye Milani. Agustini yari yaroherejwe kwiga amashuri, asanga Ambrosi ari umwepiskopi waho. Aho Mutagatifu Agustini yemera ubukristu, abatizwa we n'inshuti ye Aripiyo batatanaga, nuko bagarukana iwabo muri Afurika. Nuko abanza kujya kwiherera igihe kirekire kugira ngo yitegure icyo Imana yamushakagaho. Ubukristu bwe n'umwete yari afite wo kwihata ubutagatifu bituma umwepiskopi wa Hiponi amugira umufasha we. Nuko umwepiskopi amaze kwitaba Imana, Agustini aba ari utorerwa kumuzungura. Kuva ubwo Agustini arushaho rwose kuba icyubahiro cya Kiliziya n'ikuzo ryayo. Ajujubya mu nyigisho ze n'ibitabo bye abigisha b'inyoma b'icyo gihe, n'abamanikeyi, abadonatisti n'abaperajiya, bose arababurabuza. Nuko bacika muri Afurika. Byongeye, ibitabo yanditse kuva icyo gihe kugeza ubu byabaye ishingiro rya filozofiya na teolojiya gatolika. Nibyo Mutagatifu Tomasi wa Akwini yagendeyeho yandika ibyo Kiliziya yategetse ko ari byo bigomba gufatirwaho mu nyigisho z'ibitabo bya filozofiya gatolika y'ukuri. Ibyo bitabo bya Mutagatifu Agustini ni by'abandi bamwanditseho batumenyesha neza
uburyo yakundaga abantu byakibye yikoko cyane cyane abakene n'imbabare zindi. Ntituvuze kandi uko yarwaniye igihugu cye abavandari bakica nabi. Mutagatifu Agusitini yamaze imyaka ye ya nyuma munsi yihanira ingeso yari yaragize mu busore bwe, yitabye Imana ku ya 28 Kanama mu mwaka wa 430. Naha dusoresha ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Turabashimiye umunsi mwiza kubiziza Mutagatifu Agusitini, umwepiskopi wa Hiponi n'umuhanga mu nyigisho za Kiliziya. Namwe mwese ntore z'Imana mukomeze kugira umunsi mwiza. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Maurice bisenge Imana naho ubutaha. Umutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya PACIS TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda.